mwifuriza ikaze atakira mukundwa amashimeshi kandi tumushimira wa angoje utyo aha soma mama soma wongera usome akoze cyane Irene nagiye uko bigenza natwakirire benzi Upenzi ati utomeye shiri nyota ntacyo uzabona mukunzi daraye ntacyo uzabona amashimesha gushimira Irene nakoze cyane bafyedone baza mwakirire bafyedone baza batwakirire bakirira abageni maze twamutebye kandanse nziza cyane fyedone bigire hafi badashije hanzemo bakomeza bazamuka maze nyemerera makiri muri iki gitaramo ubuzima bwacu bakoze cyane imwe y'ingi urutoke ntabwo wigeze uruhindura rwose ingi niyo sogokuru urunyoni yatwaye agiye gusaba mu rubuge uzi uko isa meze nk'umuryango wabatiye mwaka washize wigeze wakiriza umuryango wa Paruwasi mu rugo rw'abantu bimeze kimwe rwose bimeze nk'imwe turebetse kuyikura afuta ayoboza kuri muto abantu baje gusaba mu bageni ariko twamuha umugeni neza yishimye arakabyara iwacu n'iwanyu se ko ari uruzana rw'uzana amashimesha gushimira ababyeyi bamaze gushima iriya ntanga nziza bakoze cyane maze bikabaherekeza kugeza mu cyicaro maze inose kugira ngo uravuga uti umuryango w'abantu n'inshuti barateye kandi bameze neza ibyo koko umuryango wawe cyane ijambo ryanjye rero ni rimwe ariko rifite ibika bibiri igika cya mbere ni ugushimira igika cya kabiri ni ubutumwa bw'umubyeyi Mathieu yagumye gushyikiriza mu gushimira rero turabanza gushimira Imana rurema yaremye Paruwasi n'urugo rwe ikarema Mathieu umufasha we kuko yo yari izi ko azabyara Irene na mugenzi we Manuel Upenzi twebwe n'abana b'abantu ntabwo twari tubizi kuko n'ibicwe byose Imana irabimenye
bagira ngo rero amashimwe ya mbere bayimana kuko ndetse turategura tugateganya hanyuma Imana igashyitsa amasezerano. Ubu ni umunsi wa none Imana yari uzi twe tutaramenya. None rero muri aya mashimwe ndagira ngo nawe ushimire uburyo watwakiriye, ushimire mazima watugejejeho kandi ukomeje kutugezaho, ushimire noneho umwanya mwiza utugeneye. Inosa rero nshuti yanjye magara, ubutumwa bwa kabiri ni ubutumwa bw'izina n'umubyeyi bake yambwiye ati mu bihe byashize Inosa waje uhagarariye umuryango w'abatsaba urugo rw'amubaze uza uje gusaba irembo mu rugo rwawe. Irembo ry'umugeni uraryemererwa, ntibasubiza amazi mu iriba ndetse natwe ntitwasubiza amazi mu iriba, ahubwo ugavuga uje gusaba umugeni nawe uramwemererwa Irene, ndetse turagukosha dukwera uratebutsa tuguha itariki. Mu ncamake rero jye n'umuryango mugari ubona hano imbere tukaba twaje tumuhekeye Irene rero ahagurutse mu byicaro na mugenzi we, maze ubutumwa umubyeyi yabatumyeho bubagezeho. Nawe Uwineza umukobwa wacu, ndagira ngo utezi ubwire ko wari ufite ababyeyi bakomoka mu muryango w'abacyaba aribo bakubyaye, none uyu munsi wiyongereyeho abandi babyeyi bakomoka mu Rwanda, urugo rwa sokwe Mathieu Umunsi. Akaba rero umubyeyi abifuriza byinshi, arabifuriza kubyara umuhungu n'akobwa, kubyara ugaheka, ndetse tukazagira n'amahirwe akomeye yo kuzabona ubukwe bw'imbuto, imbuto Imana izabaha zahunga yanyu, mukabona ibyiza nawe mukiriho, kuko Mathieu n'umukecuru mama babonye umunsi mukuru, umunsi w'amateka atazibagirana mu muryango wa Mathieu ndetse n'umuryango wa buri munsi. Akaba rero ngira ngo bashimire kuko mwarinze ubusore bwanyu, murinda imyitwarire yanyu iba nta matema. Niyo mpamvu na Bibiliya ubwayo ivuga abarwanya intambara nziza ubu mwaranesheje. Mu kunesha rero niyo mpamvu mubona imiryango yo guteraniye aha ngaha, abantu baje kuri munsi w'amateka yawe. Uru ni urwego rukomeye kandi rushimishije mugezemo, mu bwiragiro byinshi, ariko mu mutwe ntawe wibagirwa itariki yashingiyeho urugo, yasezeraniyeho. Mu mwanya wo gusaza tuvuga aha tuba tumaze imyaka hafi 30 twubatse, tuba tuzi ayo matariki. Mwebwe rero muri inama za mbere kurusha twe, ni ibihe mutazibagirwa. Ukwezi rero inama ngira cyane, hari ibintu binanira abagabo benshi, ngira ngo mube icyo bizamini uzagitsinde. Hari imvugo yo kuvuga ngo pardon mbabarira, hari n'imvugo yo kuvuga ngo urakoze mbabarira. Nuyigira Irene ukayihuza na urakoze Irene yagira ngo nanjye umukobwa wawe mu Cyongereza baravuga ngo thank you.
ijambo ryoroshye cyane thank you mu gifaransa ni merci, mu kinyarwanda ni urakoze. Ibyo byombi nimubihuza bizabubakira urugo rwanyu kandi urugo rwanyu ruzaba rutana. Mu bindi rero umubyeyi yamenye ati yababwira ati gahunda yarayizi mu myaka iri imbere, mu bihe biri imbere ushobora kuzaba mu yandi masi ndetse n'iyi mibare y'isi aho uba kuko nawe biravuga ngo aho uba ntabwo uzabibona. Rero yabwira kuzahaheyo muronke mugwize ariko ntimukibagirwe na rimwe kubaka Afurika. Afurika niyo yababyaye, ibiyaga bigari nibyo byababyaye. Muzakoreshe imitwe yanyu, mukoreshe amaboko, mukoreshe umutima, mukoreshe ibitekerezo, amaronko muzabayo muzubaka u Rwanda, muzubake ibiyaga bigari, nibwo muzasigira abana banyu umugani ufatika. Ikindi rero mutezi, hari imico mibi iba mu mahanga. Hari abashyingiranwa nyuma y'amezi y'umwaka, imyaka 5 bagasenya amasezerano. Ibyo ntabwo biri iwacu mu Rwanda, nta nubwo biba mu cyaro. Ahubwo uko mu cyaro bakasinyira amakira yayo agasaza n'umusaza bagasiga umuryango, niyo mpamvu niyo mu mugage nibo batiye n'ababaraze. Mu gusoza rero urugendo rutari uyu munsi Imana izabafashemo mu myubakire yanyu, mu nama muzajya, mu mugengendere muzagenda mugaruka ndetse n'ubuzima bwose musigaje. Imana izabane namwe ubuziraherezo. Maze rero ino saha urakabyara kandi tuzahora tuguheke. Ushyireho kandi nziza, ariko nanone hari byinshi utavuze kureba ko umukobwa impanuro zabo ngera zabo barasenge ugarutse mu mpanuro nziza urifuza kurusha Imana kugira ngo bazagere ku rwego. Ukundi ntabwo umwanya wo kwicara ari umwanya wo guhana abana twabahanije kandi impanuro twabahaye barazumvise. Nshuti nziza ureba n'imfura n'atikaba zitwataranye, nagira ngo nkubwire ko riri ijambo ry'Imana mu migani avuga ngo umwana ni ishema ry'ababyeyi, abana bakabikamba by'abakuze. Nanjye nawe tugeze mu rugo gusa. Uyu munsi rero bari abana bacu babaye ishema ku babyeyi babo, ariko nanone babaye ikamba ry'ibyishimo ku bakozi kuko bafite ibintu byiza. Nta shingiro ikigo cyacu kubona abana bakwicaza mu birori nk'ibi bakatunezeza. Ibindi byose Imana yaduteguriye mu mifuka yabo kuko irakiranirwa irinda ijambo ryayo ikaririnda uko yabivuze ikarisoza. Uyu munsi rero yashoboye ijambo ryayo n'isezerano ryayo nasezeranyije abana bacu, aho kumwiza tukorera amashyamba yacu. Imana yacu niyo gushimira irakiranirwa isohoza isezerano. Abahuje kwizera nanjye nta shiti yuko abana bacu basohokera Imana.
Imana ni na mbere niba ibanze imbere izabagenda imbere. Twizere n'umuryango ko umukobwa ufite mu Rwanda turasiba abakobwa bari mu Rwanda bubaka neza. Ikindi mu Macyaba, abasore bo mu Macyaba bazi gukama neza, ntabwo bajya bakama ubuvuzi. Kandi umukobwa wawe y'amata, umugani wa muririmbyi uwaguhaye inama iki waguhaye amata rero aba yaguhaye urukundo. Ndabivuze ko kubanjariza uzabona amata, uzakomeza amata akeza amata. Babwire yuko n'abanditsi za Bibiliya mirongo itandukanye hari umuturage wacu yari yavuze ngo kumasha ngo ni amasomo ya Bibiliya ubereye n'itangiriro kugera mu Byahishuwe utahora asanga handitswe umuceri n'ifiriti, wakunama basanga amata n'umutsima. Nitugera mu ijuru abantu bazakiriza amata n'umutsima. Bana bacu uzabona amata ku ruhimbi, uzabona amata ku muryango, nimugira amata mukayasangira. Amata n'imbaraga z'Imana. Amata arogera ibivugo, ari n'imbaraga zirukana abadayi. Mujye mu amata rero kuko ayo mata mu mwanya w'Uwiteka yaduhaye. Ahasigaye Imana iracyari ibaho umugisha kiyanga ku mpanuro wari umaze kuvuga, kandi ugishangaga ko urugo rwose Uwiteka atakubye, nta wundi wakubye. Uwiteka natwe tuzaziyemo n'Uwiteka. Uwiteka nawe rero azakomeza mu muryango. Amashyi cyane yakoze ababyeyi bashaka. Yeah.
Rusizi maze nakagaruka basubira mu cyicaro basubira mu bizi murakoze cyane.
bakoze cyane reka umwana neza rero ikasabe abashyitsi bashinzwe keke bazi kugira hafi basabe umuperezida w'abandi batandukanye. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you'd love me. But then tonight you said, call me every day if you wanna see me. I'm here to stay, I will never leave your side. Wanyabashingo n'icyuma darling, mu mutima kure niho wibera. Deep down undimo isi nigupfusha ubusa, nziza nangusetse ndagukunda. Pretty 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 girl for me, tricky trick I don't know how you do me. Tell me that you never leave me, yeah. Mazo sinyire como utsindiye. Pretty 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 girl for me, tricky trick I don't know how you do. You got me falling for you. Tabasamu baby. Okuteye no kusabirangara, je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba, urukundo wamaye rumara kwifuza, kandi sinicuza. Je te promets mon bébé, to satisfy you for life. Bébé, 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 mon bébé, je suis fou de toi. Non, non, non. Bébé, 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 bébé. Mon bébé, je suis fou de toi. Wekuitako vyavuka. Look in my eyes and tell me what you see, my darling. Yummy, yummy when I kiss you slowly. Taki, taki when I need you. No matter what I do, all I think about is you, baby. If life is a movie, okay, shukuri. You are my favorite part. Oh my beautiful, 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 beautiful. Simba no nyekiriza, tari wa side to side. I wanna choose you a billion times and every season. Pretty, pretty, pretty girl for me. Tricky, trick, I don't know how you do. You got me falling for you. Just wanna see you tabasamu, baby. Okuteye no kusabirangara, je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba, urukundo wamaye rumara kwifuza, kandi sinicuza. Je te promets mon bébé, to satisfy you for life. Moja
tutazabahage urukundo rwanyu rw'ejo urugo rwanyu ruzabete mwebwe inzozi kandi icumbi umwanzi w'uhera amasaha ariko usanzwe nawubwiye umusizi usigaye asigaye imizigo asigaye asigaye imiryango utoye neza agateka nzabona murakoze. Amazwi cyane akoze cyane dukomeza kuganiriza rero bazateguye reka
none buri munsi watu wabisikiliza Hari ibibazo byinshi biri hano ku isi, ntabwo na hirya no hino uzaza yinda
kandi tugiye gusanga
Uzatunge,
bakoze cyane. Amen. Bakoze cyane. Bagira amahirwe nabo bikaze gutanga impano. Bagira amahirwe ni karibu. Baguye bashyikiza afite ifoto y'urwibutso. Bakoze cyane. Basaza n'abitegura babashyize impano bafata ifoto y'urwibutso. Bakoze cyane. Aha, ni karibu rero basaza be Steve ndetse na Kabano ikaze gutanga impano. Nabo ni karibu twihuse. Nyuma yaho mama Kabano nawe yiteguye gutanga impano. Mama Nicole maze gutegura tukuza gutanga impano. Bakoze. Tuhagarare dufate ifoto y'urwibutso tubashimira impano. Mama Kabano nawe ikaze gutanga impano. Bakoze. Mama Nicole nawe ikaze gutanga impano. Bakoze. Mama Kabano bakoze cyane. Mama Mupenzi barimo barategura n'ingero. Mama Mupenzi ndetse n'ikaze gutanga impano. Bakoze cyane. Bakiza abana impano bateguriye. Bafatira ifoto y'urwibutso. Mama Nicole bakoze cyane. Nyuma ya Mama Nicole n'ikaze gutanga impano. Bashiki ba Mupenzi nabo bitegura. Bakoze cyane. Ni karibu. Ubucuruzi na delegation ya Mama Nicole. Wow. Aha. Ni bashirani. Nyumba kwa nyumba. Bashirani ya Mama Mupenzi. Nyumba kwa nyumba kabisa. Na ikawa watoto wote. Ufate ifoto dutanga impano. Bashiki be muri karibu. Bashiki ba Mupenzi ni karibu. Ucuruzi utumete. Bashiki tutegura. Ni karibu bashiki be. Paul Kabalas ya Mato kwa azina ni kazi gutanga impano. Ucuruzi utumete. Tusene ari barateguye. Mbana umusoro nacuruzi utumete hagere. Bakoze cyane. Tusene karibu kwa muturage. Bamukaza barategura. Bakoze cyane. Tuhagira dutanga impano gufata ifoto. Bakoze cyane. Aha. Azina muri karibu. Tuhagira tuhagarara gufata ifoto dutanga n'impano. Bakoze cyane. Tuhagira dutanga impano. Kuramukanya tuzagira ibyo kuramutsa abageni. Bakoze cyane. Imana dushobora kugisha. Mutanga n'impano rero. Bakoze cyane. Merci beaucoup. Aha. Reka ndabona mukazi batambura atanga impano. Namukazi n'ikaze gutanga impano. Ucuruzi utumete. Paul Kabalas ya Mato bitegura. Bakoze. Aha. Baravuga bafatira foto pe. Bakoze cyane.
ni karibu bakoze cyane niba n'abandi dufite impano nabo ni karibu ducokoze utumete niba n'abandi dufite impano ni ikaze bakoze turi kameresi y'amata muri kazi urifuza kugera aho tupakiye abana
kugira ngo uruhushya rw'abana rusubire nanone kuri undi muhango ubasabire umugisha na nyirasenge no kubaha uburenganzira ibyo ntawabibwira. Rero nyemerera muri ntashyo kugira ngo wa mubyeyi wagutumye amenye ko aho yagutumye wahageze. Urakabyara ariko inosa nshuti yanjye ukimbi ntashyo uyu mwana w'umukobwa aje mu rugo rw'amatiye akabona ukazana we bakabwira uwamuhaye aribyo byamutwaye bizakoze ibyo bikorwa byatsindiye ko yaba intashyo nkuru ikomeye cyane bizakoze ibyo inshuti yanjye nizeye ko utazasegura ndagira ngo iyo ni intashyo babwire ko twashimye ko amasezerano yose twagiranye mwayubahirije. Cya kabiri ni kugira ngo nanone badushimire ko uwamanye yamana nawe ifurikirwa n'ibintu bibiri cyangwa bitatu. Imfura muragendana n'igusibe mwasangira n'imicure wayisaba ikagahita kugondoje mwaduhaye umugeni tutugondoje ntitwabona kubashimira. Uyu mukobwa wanjye naguherekeze agira ahagarukira agera aho mwari ahindukira. Mwakoze cyane, reka dushimire ababyeyi bakoze cyane baganiriza. ndagira ngo harakabaho nyiramucyaba na kibanda uko bavukana kandi guhanika n'ababyeyi bizaduhame igihe tuzaba tubihumeka kandi tuzagire n'abo dusigira umuco mwiza muri nguyu. Murakoze murakara. Murakoze cyane abasaza Bakoze cyane ababyeyi, reka tubashimire tubakomere mu mashyi. Bangane neza, igitaramo cyumuje neza. Bakoze cyane. Can't seem to take my eyes off of you, especially a bite and move. The way you roll that thing, me wanna roll that thing. Baby, let me take a look. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck. She said she know me got a girlfriend, and so what? What if I do? She said she know me got a woman on me bed. What if I, oh la la la, what if I do? Listen to me quick, so me girlfriend says she wants me back home by 2. What will I do? So me tell her say my car broke down at mile 2. Girl, I won't be home so soon. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck. She said she know me got a girlfriend, and so what? Ejo cyangwa ejo bundi turabizi neza ko ntacyo waba ari hano, ariko bikenewe ngo nabo bagere hanze bagire uko bakora. Rero turi hano nk'ababyeyi babo, turi ku muhango kumukura kugira ngo nshuti yanjye mu Rwanda habaga icyo bitaga kogosha amasunzu. Ubu rero bisigaye bisimbuzwa n'isengesho rya nyirasenge. Abasabira umugisha, nyamara kubasabira umugisha, abana batwikurure, nangiza abahe n'amata, abatoze nuko baha abana amata, nuko ibindi tuze gukomeza n'ikiganiro. Uraje kumaze ko twikurure yaguhaye uburenganzira uhaguruke nta kibazo, ni umwaka ubundi tukama tugushimiye uburenzi bwawe bukomeye bakomeye gufata ubugingo bwacu waturenze kuva mu gitondo. Iyi gahunda yari iriho mujya kuyobora bw'Imana tubishoboje, hari umugambi wawe utari umugambi w'Imana w'umuntu. Turagushimiye kugira ngo byubahiro. Atameza rero
turishimye kandi tugushimiye hano cyubahiro data mwiza rero ubwo bibaye ngombwa ko turi kutwikorera kubagaburira amata data mwiza rero ndakwinjiza kugira ngo umwuka wawe wera wongere wasesagura ku bana bawe mwegisa n'iki aho data uko dutemba usanga twakoreye ukwiye twese hano muri ahandi tubasanga bagukoreye tubane rero muri aya masaha yose ari imbere yacu komeza n'impagarike yacu dusabye ngo reke ibidukwiriye urabizi neza kwizera bose bizagera Yesu amen. Sanga rero sanga arimo amubwira amagambo meza ati mwana wanjye ubu ntukiri umukobwa nawe wabaye umugore ejo nawe nzagutuma ujye gutwikura abisengereza bawe yego shaka agira umubwire rero bagira amata ku ruhimbi aho uzagira guterekera uvuga ko kagira amata rero nawe ejo mu gitondo ujye kwicira inshuro gakureho kagira amasi nk'ubu nk'ababyeyi mukoreho umutemere ko mwabonye shanga ibintu abakora abanza umugabo amata burya nawe mbere yose umugabo yego ngaho ni munywe oya mugotomere tubone mubundi muzi kubundi inka amata tuyabone mu ijigo hirya ngoro yego zirakamwa ndi komeze mugotomere mwongeremo ukuntu aryoshye ngaho nimuha abana kandi mureka abana bagumane ibyansi mubahereza bakomeze usekere igisabo kuko niyo murakaye amashyi n'impundu icyo bishatse kuvuga igisabo ntikigurwa kirakosha igisabo ntibagitereka barakijisha ubwo rero n'ubundi marene urasa nk'ugiye gatoya araza hano uko ugifashe rero ufata hejuru ku muteme utyo noneho sa nk'uca bugufi uca bugufi urabyumva ukunama gatoya utyo reba hano useka sa nk'ucunda no mu gihe cy'igisabo utyo useka ariko iyo udasetse amatara acika ntareka yego utyo amashyi twasha amateka y'u Rwanda uruganda rwa mbere rw'abanyarwanda ni igisabo Imana yakwiremeye umudamasera
wanjye nubwo nta mugabo warama ariko burya igitera umugabo ishema ni ugusohoka urugo akajya gusura abandi bagabo, akajya mu gitaramo, akagenda ari kumwe n'umufasha we. Siko bimeze? Ariko agendaga wenyine, ariko umugore agasigara ku rugo. Ariko uyu munsi mwuka byaramwe mutukoreye neza, nanjye ubwanjye umukazana ntabwo abashaga gusohoka mu ruhimbi ngo ashyuhirize utuzi, babashe kuzana ibyansi abana bagiye gukama cyangwa ngo babibarike igihe bibaye ngombwa amaze kubitunganya. Yego, ariko uyu munsi Dieudonné uro gushimirwa, dukora igikorwa cyiza, ariko nkeka ko ibyo byose bikubiye mu mashimwe yo gushimira Imana. Arimo mpamvu yavuze ati muri iki gitaramo wananirwa gutaramira Imana yaguhaye umugore, egereje n'umugore wawe, ijambo riri ku mutima, ryaba ari ryo gushima aba bantu n'ababyeyi, ryaba ari ryo kubagaya, sinjye wahera. Njye nabonaga ku mutima wanjye ari njyewe nashima, kubera ko batumye nibura umugore muzajya musohokana. Murakoze cyane. Murakoze. Natangira ndi gushima Imana. Imana niyo yakoze bino byose. Muri karirimbo naririmbye ati Imana nyine ni ishobora kuba amasezerano yagusezeraniye ntabwo yahera, aratinda ariko ntabwo yahera, arigera agasohora. Ni umunsi wacu, amasezerano yacu Uwiteka yadusezeranije yasohoreje kuri iyi tariki, kandi ni iby'agaciro kuba dukikijwe n'ababyeyi. Kuko Imana iradushimishije, kandi dushimishijwe no kuba kuri iyi saha, kuri iyi segonda ya Irene ari madamu wanjye, kandi akaba ari madamu wanjye biciye mu bihawe umugisha n'Imana ndetse n'ababyeyi. Ni iby'agaciro ko tutirengagije ko hanze hari n'abishingira, kuba twebwe tugeze kuri kino gikorwa cyo kuba twatekereza tugakundana tukabigeza ku babyeyi kuri iyi saha, kuri iyi tariki tukaba twaberetse ibirori. Ni iby'agaciro kuri twebwe nk'umuryango wacu mushya, ndetse ni agaciro gakomeye cyane twahereje ababyeyi bacu. Rero nshimiye buri wese witanze, cyari igikorwa gikomeye cyane, ariko Uwiteka yakigenjeje neza, yaduhaye umucyo, yaduhaye ikirere cyiza, igikorwa kigenda neza. Ikindi turi gushimira Imana ni uko muje mukatubohora, mukaba muduhaye akanya ko nasohoka nkajya gushaka umugati, na madamu byashoboka nawe agasohoka akajya gushaka umugati. Ni iby'agaciro ibyo mudukore, kuba muduhaye uburenganzira bwo kuba twasohoka. Ni iby'agaciro, turabishimiye. Buri wese uri aha ngaha Uwiteka amuha umugisha. Murakoze. Iryo jambo mwumva ritavuye mu ntanka, ni ijambo rikomeye cyane.